Umugani wa Nyange na Kanyamibwa. Kera habayeho umugabo akitwa Nyange, akagira inshuti ye kure ikitwa Kanyamibwa. Bari abagabo bakundanaga cyane, baratumiranaga, bari abagabo b'inshuti nyanshuti. Nyange aza gutira igicuba Kanyamibwa. Igicuba arakijyana kigeze iwe, ariko ntiyibutse gutirura inshuti ye. Hashize iminsi myinshi Nyange ataratirura igicuba, Kanyamibwa ararambirwa. Aravuga ati: "Uyu mugabo nubwo ari inshuti yanjye, ariko yatindanye igicuba." Ati: "Reka nzohereze umwana wanjye ajye kuntirurira." Atuma umwana we Karekezi kujya gutirura. Umwana aragenda ayoberwa inzira. Yayoboza bakamubwira bati: "Ni hariya imbere." Abandi bakamwereka inzira itari yo. Arayoba. Kubera kuyobagurika no kugenda ahantu harehare, umwana araruha cyane, ariko aruhira kugera kwa Nyange. Agezeyo, Nyange abaza umwana ikimugenza. Umwana ati: "Ndashaka igicuba cyacu. Data yakigutije azi ko uri inshuti kandi yizeye ko utazamurangarana. None dore igihe gishize. Data yambwiye ngo umuhe igicuba cye." Ati: "Kandi sinzava aha ngaha ntagitwaye." Nyange ati: "Inshuti zizira guhemukirana. Ndabizi ko nahemutse, igicuba nkimaranye igihe. Ariko ntabwo nagombaga gutirura igicuba kirimo ubusa. Nategereje kuzabona ibyo nshyiramo kugira ngo ntirurire inshuti yanjye. Kuko kirazira gutirura ibintu wazanye byuzuye ukabisubizayo birimo ubusa. Inshuti zizira guhemukirana." Nyange ati: "Ndi inshuti ya so, sinahemuka. Ntegereje ibyo nzuzuza mu gicuba cyangwa se nkashaka inzoga nkaza gutirura." Ati: "Najyaga kuzakibazanira mbazaniye n'inzoga yo kubashimira." Karekezi ati: "Data yambwiye ngo ibyo kudushimira birorere, umuhe igicuba. Data yantumye ngo nkijyane." Nyange ati: "Ubwo wanze gusubira iwanyu ngo nitegure nzazane igicuba ndetse nanikoreye nzanye n'inzoga, hama aha ngaha. Twitegure maze tuzaguherekeze twikoreye." Karekezi ati: "Data yambwiye ko nzabanguka." Nyange ati: "Ntibishoboka. Ntago nzahemuka, ntibishoboka, tuzasubirayo twikoreye kandi sinahemukira inshuti yanjye." Uko bukeye ati: "Tuzagenda ryari?" Bakamusubiza bati: "Turi kubitegura." Hashize igihe kirekire, umwana iwabo baramuheba. Umwana aragenda akurira kwa Nyange ku nshuti ya se. Hashize igihe arakura aba umugabo, baza kumushyingira. Kanyamibwa ariko ntiyatuzaga gutuma bajya gutirura igicuba cye. Akoherezayo abandi bantu ati: "Muzagende mujye kuntirurira igicuba." Ati: "Muzagende murebe n'icyo umuhungu wanjye yabaye." Ariko abatumye bakanga ngo batazaherayo nka Karekezi. Yahoraga abwira abagaragu be ati: "Muzagende mujye kunzanira igicuba." Abagaragu bakabwirana bati: "Ese twagenda tukamera nka Karekezi?" Bati: "Ntituzajyayo." Ageze aho arekera aho, iyo aheba umwana n'igicuba cye. Ati: "Uko byasa kose Nyange yari inshuti yanjye, ntago yampemukira." Karekezi amaze gukura, Nyange aramushyingira. Amushyingira umukobwa we bwite. Karekezi amaze kubyara gatatu, amaranira gusubira kwa se. Akajya yicara akabwira Nyange ati: "Iwacu barampebye, ntibazi uko meze. Kera bantumye igicuba ntimwakimpa. Icyakora mwarakoze kunshyingira umukobwa wanyu. None tubyaranye abana batanu ntaragera iwacu. Nimundeke noneho ngende n'umugore wanjye n'abana." Nyange aramubwira ati: "Ndakwemereye, noneho wasubirayo." Ariko mbere yo kugenda tuzabanza dushake abahetsi bazaheka abana na nyina n'abazikorera ibintu." Ati: "Ntago nabohereza gusa, noneho muzagende mwikoreye mufite n'inzoga." Ati: "Kirazira ko wazasubira iwanyu waratinze gutya, ukazagenda n'amaramasa. Ngiye no kugushakira abaguherekeza." Byose bamaze kubitunganya, batarahaguruka, sebukwe ahamagara umukwe we ati: "Ngwino hano tuganire." Bariherera, sebukwe umukwe we ati: "Uragiye, ariko ntuzanyure ku ruzi kuko wahabonera ibyago." Ati: "Unyumve, ndi mukuru, ntuzanyure ku ruzi utazahura n'ibibazo, uzanyure inzira y'ishyamba." Karekezi aramwikiriza. Batangira urugendo, baragenda, bageze mu mayira abiri, inzira imwe ijya ku ruzi, indi igana mu ishyamba. Karekezi abwira abari bari kumwe nawe ngo banyure iyo mu ishyamba, kuko sebukwe yari yamubujije kunyura ku ruzi ngo badahura n'ishyano, kuko ku nkombe y'uruzi bari kuhabonera ibyago. Abari kumwe nawe baranga bati: "Ese tunyuze iy'uruzi twaba iki, ko ariyo ya hafi?" Karekezi arababwira ati: "Hari impamvu ndi kubabuza kunyura ku ruzi." Abandi bati: "Turanyura ku ruzi, niyo ya hafi, two kwigora tujya guca inzira ndende." Abari kumwe nawe baranga ngo ni benshi, ntacyo bazaba. Bati: "Se uko tungana gutya ni igiki cyaduhangara, ko tungana gutya, ko turi benshi? Muze tugende, turi benshi, ntacyo tuzaba." Baranga, baragenda. Bageze ku nkombe y'uruzi bahasanga ingona nyinshi, maze zirabubahuka bose zirabarya, hasigara umwana wa Karekezi w'imfura. Uwo mwana yahoraga ashaka kujya kwa sekuru, se akamubwira uko yahagera, akamurangira ati: "Nuramuka ugiye uzaca muri iyi nzira." Umwana akabita mu gutwi, akabifata mu mutwe. Ise akajya amurangira inzira yacamo kugira ngo azagere kwa sekuru, ariko umwana yari atarahagera. Yari yaramubwiye ati: "Uzagende, maze nugera ku iriba rya mbere uzahasanga abahungu babiri badahira inka, nta kundi bazaba ari ba so wanyu. Uzahicare ubategereze, nibacyura inka uzajyane nabo. Nugera ku nama y'inka uzahasanga umusaza witwaje inshyimbo, azaba ari sogokuru wawe. Ubwo rero uzaba ureba amazu imbere yawe. Nugera mu rugo rwa mbere uzahasanga abahungu babiri, umwe uzasanga abaza igisokozo, undi abaza umuheha w'inkono y'itabi. Abo bahungu bazaba ari ba nyokorome. Uzakomeze ugende, nugera mu rugo rwa kabiri uzahasanga abakobwa babiri, umwe aboha undi akubura, abo bazaba ari ba nyogosenge. Uzagende, nugera mu rugo rwa gatatu uzahasanga abakobwa babiri, bazaba ari ba nyoko wanyu, umwe azaba acunda undi acaniriye inkono. Uzahabona n'umukecuru wicaye mu muryango, azaba ari we nyogokuru wawe. Nuhagera uzicare, maze ibyo bazaguha byose uzabyange. Nibakubaza aho uturuka uzabihorere, kereka babanje kuguha amata avuruze." Umwana aragenda, ibyo yabwiwe na se aba ariko abibona. Aragenda, ageze ahambere abona ba bagabo koko nk'uko babimubwiye. Arakomeza aragenda, abona ba nyirasenge, abona ba nyina wabo, abona umusaza n'umukecuru. Yibuka ibyo se yari yaramubwiye byose, kandi se yari yaramubwiye n'uko azabigenza. Umwana ati: "Ntago bangaburira ngo ndye, keretse nibampa amata avuruze." Umwana ati: "Ibi biryo byanyu ntabwo nabirya, icyo nshaka ni amata avuruze," nk'uko se yari yaramubwiye. Bamuha ibyo kurya n'ibyo kunywa, aranga, birayoberana. Abantu bose baribaza bati: "Se ni iki gituma uyu mwana yanga kurya ahangaha?" Bumaze kwira baramusasira, arababwira ati: "Ntago ndyama." Yegamira inkingi n'agaseke yari afite, arasinzira. Abandi bana babonye amaze gusinzira, baraza bamwiba ibyari mu gaseke. Akangutse akora mu gaseke, abura ibintu byari birimo, atangira gutaka. Avuga ati: "Ubonye ngo data arambwira mbeshya yokanyagwa, akambwira ko mu rugo rwa gatatu nzahicara, nkanga ibyo bampaye byose, ngo keretse bampaye amata y'ikivuguto, none bakaba bayanyimye, bakantwarira n'ibintu." Umwana akomeza kwitonganya aho yari yicaye. Sekuru na nyirakuru baramwumva, bamubaza aho aturuka n'uwo ari we. Umwana arababwira ati: "Nimubanze mumbarize ibintu byanjye aho biri, mumpe n'amata avuruze, mbone kugira icyo mbabwira." Sekuru ati: "Ese ninde watinyutse guhemuka akambura umushyitsi ibyo yari afite?" Ati: "Uyu muco ntukwiriye mu bantu." Ibintu barabishaka. Ati: "Nimushake ahantu hose mu bagaragu, murebe uwahemutse, mumuzanire muhane. Kirazira kwiba umushyitsi." Abantu bose barahaguruka, bashaka ibintu by'uwo mwana, barabishaka, barabibona, barabimuha, bamuha n'amata yashakaga. Amaze kuyanywa, ababwira uwo ari we n'ukuntu bagiriye ibyago mu nzira, ingona zikarya abo bari bari kumwe nawe bose bagashira, akarokoka wenyine. Sekuru arumirwa na nyirakuru, bati: "Se niki cyatumye ugera ahangaha ntutwibwire, ugahura n'ibibazo nk'ibyo byose, ukaba utarabivuze kare?" Sekuru aramubwira ati: "So yitwaga Karekezi, ni njye umubyara, ni njye wari waramwohereje kuntirurira igicuba ku nshuti yanjye, atariko yaragiye arahera, sinongeye kumenya amakuru." Umwana ati: "Data rero yari yarambujije kurya no kunywa ahangaha, ati sinzarye ngo nywe keretse nimumpa amata y'ikivuguto." Baramuha, bati: "Nibaguhe amata unywe wijute." Sekuru ntiyaryama, ntiyasinzira, yohereza abantu bajya kureba abo bantu baheze mu ruzi bariwe n'ingona. Bahageze basanga ingona zisinziriye, kuko bari bazindutse cyane. Bazitera amacumu, bati: "Muduhe umuhungu wacu, nubwo yagiye agahera ariko turamushaka." Bica za ngona. Bamaze kuzica, bakuramo abana, bakuramo umuhungu wabo, bakuramo umukazana, bakuramo abuzukuru babo, bakuramo n'ibyo bari baje bikoreye byose, barabizana, babigeza kwa wa musaza. Umusaza yongera kubona umuhungu we, abona abuzukuru be, abona umukazana we, bamuhana bya bintu byose bari baje bikoreye. Abwira umuhungu we Karekezi ati: "Nubwo watinze kugaruka, ariko sinzatuma wongera gusubirayo." Aramwubakira ati: "Dore ngaha hariya aho uzatura, mwana wanjye, uzagende utunge utunganirwe n'abana bawe." Nuko Karekezi aturana na se, aratunga, aratunganirwa. Ise amugabira inka nyinshi, amuha amatungo. Karekezi aratura, aratunga, aratunganirwa. Si njye wahera, hahera umugani wa Nyange na Kanyamibwa.